Hello guys, mumeze gute? Nizere ko mumeze neza aho muherereye hose, twebwe imbeho itumereye nabi cyane. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nganirize abakobwa mbabyira uburyo ushobora kwiyereka umusore mu byukuri bigatuma arambana nawe. Hari ibintu mu byukuri navuga nka bitanu bishobora kuba bikuranga kandi buri musore wese uri hano hanze ashobora kuba ari gushakisha mu mukobwa. Rero ibi bintu mu byukuri ndashaka kugira ngo mbikumenereho ibanga mu kuba wabikoresha mu gutuma abasore benshi mu byukuri bakushakisha. Ikintu cya mbere ahangaha iyo umusore akikubonyeho niyo abona wiha agaciro mu byukuri nta wundi muntu ushobora kuza ngo atume ako gaciro wagenderagaho gasa nk'aho kagabanyutse. Agaciro wiha ntago gahinduka cyangwa se kagabanywe niyo haba hari umuntu uje mu buzima bwawe akwereka ibintu ubona yuko mu byukuri bitashoboka ko wahindura. Iki ni ikintu iyo umusore akikubonyeho arakikubahira cyane kuko azi neza yuko uzi valere yawe ni iyihe muri ubu buzima twese turimo. Ni kenshi usanga hari abantu bacibwa intege cyangwa se ukabona yuko bateshejwe agaciro bitewe n'uburyo umuntu yakwegereye cyangwa se ikintu yakubwiye, ukabona mu by'ukuri yuko icyo ashobora kuba akubwiye gifite importance nyinshi cyane kurusha uko wowe wabitekerezagaho. Reka dutange nk'urugero ahangaha. Hari igihe tujya gushopinga nk'ibintu, urugero reka dufate nka Shenete, ugasanga Shenete ushaka ni ya oro cyangwa se zahabu, you know. Iyo Shenete zishobora kuza ziri mu byiciro bitandukanye byinshi cyane, ariko mu by'ukuri zifite agaciro kazo ku soko, nta muntu n'umwe ushobora kuzitesha ako gaciro. Iyo rero uri umukobwa mu by'ukuri uzi neza yuko hari abasore benshi bazaguca mu maso, hari abantu benshi baza kugusaba urukundo, ariko ukamenya agaciro kawe first, ntiyaze uza gutuma uhindura ibitekerezo wiyumva uburyo utari, you know, wiyumva ko uri ntacyo umaze. Mbese uba uzi icyo ugomba gutanga mu rukundo hatagize umuntu ukubwiriza icyo ugomba gukora. So iyo umusore rero akubonye kumeze uko nguko, mu by'ukuri arabikubahira kandi akumva yakwifuza kubana nawe ubuziraherezo. Ikintu ahangaha cya kabiri ni gihe iyo umusore abona yuko uri umuntu uhora wishimye, iyo umusore abona yuko uri umuntu ufite ibintu bikokipa bikunezeza mu buzima, iyo umusore abona yuko mu by'ukuri ufite ubuzima bwawe bwite iruhande mbere yuko mwishyira hamwe, ni kimwe mu bintu bibakurura cyane kuri wowe. Kuko iyo burya bakujeho akenshi baba bashaka kugira ngo barebe yuko mwuzuzanyaho kugira ngo uze ubasanga. Kuko akenshi abakobwa benshi bicara batekereza bati abasore bashaka kugenda bagakora ibintu byinshi cyane byubaka ubuzima cyangwa se bituma ubuzima bwacu buzabaho neza, so ugasanga ari byo benshi bahugiyeho bari kureba aho kugira ngo bo bite ku byo bashaka kubyodinga cyangwa se gukora byabafasha kuba bakomezanya n'uwo muntu ushobora kuba yaza mu buzima bwabo. So iyo umusore rero akuje wagasanga ufite ubuzima bwawe bwite, ufite ikintu ugomba ukora cyangwa kigushimisha, ushobora kuba uri umuntu ukunda gutembera, ushobora kuba uri umuntu ukunda gukora cyane, ushobora kuba uri umuntu mu by'ukuri ufite ibintu bikokipa cyane mu buzima, iki rero ni ikintu nakubwira yuko cyatira cyane abasore benshi iyo bashakisha abakobwa bashaka kugira ngo bakundane nabo. So rero ba umwe mu bantu mu by'ukuri ufite ikintu ugomba kuba witabira mu buzima cyatuma mu by'ukuri ukubonye wese atavuga yuko uri umuntu uri aho ngaho gusa urindiriye kugira ngo hagire undi muntu uza mu buzima bwawe kugira ngo akuzanire umunezero. Kuko buriya ntabwo watanga ikintu udafite. Niba utishimye mu buzima, niba you know udafite ibintu bikokipa, undi muntu niyo akuje mu buzima usanga yuko biragoranye cyane kugira ngo ufatanye ubuzima nawe, kuko buriya iyo utanze ugomba gutanga ikintu kikurimo. Ya ikindi kintu ahangaha icya gatatu ni iki? Iyo uri umukobwa uzi kwihagararaho ntiwitange cyane mu rukundo, ukabanza ugategereza ukareba yuko umusore ibintu bimurimo nawe,
iki ni ikintu nakubwira yuko buri musore wese yicara akagutekerezaho cyane bitewe n'uburyo wamwigaragarije. Ni kenshi usanga yuko abakobwa bacika intege cyangwa se ukabona yuko mu by'ukuri babaye nka desespere bitewe n'uburyo abasore barimo barabigaragariza, kuko abenshi bakugeragereza muri izo nzira iyo babona yuko uri umuntu mu by'ukuri udafata decision mu buzima bwawe. So iyo babona yuko ufite umuvuduko udasanzwe hahandi wicara ukumva yuko mu by'ukuri niba atakwandikiye uyu munsi cyangwa se niba ataguhamagaye cyangwa se niba atakoze ikintu mu by'ukuri kikunyuza umutima ukabona urahangayitse ukabona utaye umutwe, iki ni ikintu nakubwira yuko gica umusore uwo ari we wese intege mu gutuma akomezanya nawe, kuko abona yuko mu by'ukuri ntago wiyujuje ubwawe. Kuko abenshi usanga banafite n'ikintu cy'ubwoba, ubona yuko ese uriya musore mu by'ukuri ni ntakora cyane ni ntigaragaza cyane ni ntamwereka yuko namukorera ibi n'ibi n'ibi, mu by'ukuri ubanza arahita anca mu ntoki. Ugasanga urimo urihutisha ibintu cyane kuko ufite ikintu cy'ubwoba yuko mu by'ukuri ataza kukwakira cyangwa se ataza kugukunda. Birashoboka yuko uyu musore ashobora kuba ari umukire afite amafaranga afite buri kintu cyose, uvuga uti ndakora igishoboka cyose kugira ngo mwemeze mu by'ukuri ngumane nawe. Mu by'ukuri ugasa nkaho uri kwirukanka inyuma y'umuyaga, kuko akenshi iyo wigaragaje muri ubwo buryo abasore bakureba mu bitekerezo yuko hari cyo wirukankaho mu byukuri kitari urukundo gusa. So ni byiza yuko mu byukuri ugendesha ibintu buhoro buhoro ukamenya uti igihe cyabyo nikigera imbona yuko nawe hari ibikorwa arimo rakora muri uru rukundo bingaragariza yuko mu byukuri turi kumwe. Ibi uzabisanga bigaragara cyane mu kuba aguhamagara, mu kuba taho mu kuba kwigaragariza, you know. So iyo ubona yuko yabishyizemo imbaraga na ukashyiramo izawe mu by'ukuri aho ngaho ni uvuga uti ya umusore mu by'ukuri anyitaye, kuko ntago wambwira yuko umusore amaze amezi abiri atakuvugisha kuri wowe ukicara aho ngaho uvuga uti ndategereje ubanza bizaza. Mu gihe umuntu atakweretse yuko akwitayeho umunsi ku wundi mu by'ukuri uba uri guta umwanya wawe w'ubusa, sibyo? Niba yakubwiye ati ndindira nzaguha igisubizo mu gihe kiri kuza cyangwa se ndi busy mfite ibintu byinshi ndi gukora, iyo ufite umuntu ugukunda ntakuburira umwanya na gatoya. Hari umuntu wigeze kunyandikira ambwira ati maranye igihe n'umusore turi gukundana, mu by'ukuri haciye nk'amezi abiri kuri ubu ngubu ntabwo ari kumvugisha, arambwire yuko hari ibibazo biri mu muryango we, hari ibintu bitagenda. Ntabwo wagira ibibazo mu muryango pendant 2 mois utavugisha umuntu mu by'ukuri ugufitiye amarangamutima. Ibi ni byo bikwereka yuko mu gihe wihutishije ibintu, mu gihe wumva yuko ukeneye uwo muntu so bad, mu by'ukuri hari silence akwereka, hari uburyo akwereka yuko bitamurimo cyangwa se yuko akeneye umwanya wo kubona yuko hari ikintu gishobora guhinduka muri wowe bigatuma nawe akwegera. So ni byiza yuko wicuma ugasubira inyuma gatoya kugira ngo umuhe umwanya wo kugira ngo nawe agutekerezeho nk'uko nawe urimo uramutekerezaho. Ikintu cya kane ahangaha niki, uzasanga uyu mukobwa azi kuvuga icyo agenderaho n'icyo atagenderaho mu buzima bwe. Iyi ni karite nakubwira yuko buri musore wese abashakisha kugira ngo amenye ku mukobwa mu by'ukuri akeneye kubana nawe ubuziraherezo, kuko iyo yakubonye yuko mu by'ukuri ufite umurongo ngenderwaho mu buzima bwawe ni kimwe mu bintu bituma akubaha kandi akumva yuko yakwifuza kubana nawe ubuzima bwe bwose. Urugero ahangaha natanga, hari igihe usanga ugeragezwa cyane mu zima n'abasore hirya no hino, you know, rimwe na rimwe ugasanga mu by'ukuri bibaye nkaho wabaye nkaka tenesi cyangwa se wabaye nk'umupira, you know. Buri muntu wese icyo avuze mu buzima bwawe ukabona ugomba kugikora uko akifuje, ukabona mu by'ukuri utaye agaciro imbere y'umusore wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, kubera yuko uzi neza yuko hari amahame mu by'ukuri uri kugenda utakaza umunsi ku wundi kuko nta mipaka ufite mu buzima bwawe. Iki ni kimwe rero umusore
areba cyangwa se agenderaho asha no kukuzaho mu buzima akabona yuko ibintu byawe byose biroroshye icyo ashaka cyose agomba kukibona isaha yari yose akeneyeho so mu gihe akikubonyeho mu byukuri planiye mu byukuri ibari ngufiya cyane ntago areba muri fitire cyane kuko abona yuko nta muronko ugenderaho ibintu byose urabyoroshya kuri we rero bikamutuma adafata icyemezo igikomeye cyane cyatuma abana nawe so ni byiza rero kugira umurongo ngenderwaho mu buzima ukamenya uti gahunda yanjye imeze gutya na gutya ibi nibyo ngomba gukora ibi nibyo ntagomba gukora ukamenya kuvuga oya akenshi iyo ugiye umuntu mu byukuri ntago bivuze yuko umwanze cyangwa se ubaye empoli you know kuko akenshi biragufasha gutuma wubaka bwa bumuntu muri wowe sibyo kwa kuba we had discipline kwa kuba uvuga uti you know ntago nzahora ndi wa muntu wakera uhora uba mu bintu rimwe na rimwe you know aho wumva mu byukuri wiyanze aho wumva nta gaciro ugifite bitewe n'uburyo abantu bagenda bagufata cyangwa se uburyo ugenda witwararika imbere yabo so ni byiza rero kugira umurongo ngenderwaho you know ukamenya uti no yange ivuze no yes yange ivuze yes mu byukuri buri muntu wese azaguha gaciro nabona yuko witwararika muri ubwo buryo kobwa rero urangwa nuko ashakishwa n'abantu nuko akenshi yihagararaho akamenya no ye ivuze no na yes ye ivuze yes ikindi ahangaha uyu mukobwa uzasanga mu byukuri ashakishwa n'abasore benshi bitewe nuko azi gukunda niki no kumenya agaciro kabyo ikindi akamenya kubaha sibyo iyi ni karite nakubwira yuko buri musore wese abashakisha mu mukobwa niba yakubonye yuko mu byukuri uzi kuba you know wakunda watetesha uzi agaciro ko kuba mu rukundo niki ikindi ukamenya kumwubaha ukamuhereza agaciro akwiye ntumuce intege cyangwa se ntumushyire hasi you know ukamuha mbese you know respect nk'iyo ashaka kuba nawe ari kuguhereza mu rukundo ni kimwe mu bintu mu byukuri nakubwira yuko buri musore wese abashakisha mu mukobwa kugira ngo yifuze yuko barambana nawe igihe kinini cyane burya abakobwa twavukanye ikintu cyo kuba twakwita neza ku bantu b'abasore cyangwa se abagabo bacu bitewe n'uburyo Imana yatureze so iyo rero yakurungurutsemo yuko ufite iyo kintu urabona uburyo umwakira neza urabona uburyo umutekera neza urabona uburyo you know uzi kumuguyaguya neza mu byukuri ni ikintu nakubwira yuko iyo umusore yakikubwira onyeho mu byukuri yumva atakuvaho ikintu ahangaha cyanyuma niki wowe mukobwa iyo umusore yakubonye yuko urasa ku ntego ku kintu wifuza iki ni ikintu mu byukuri kimufasha cyane mu gutuma ahamana nawe kuko ni benshi abakobwa benshi nka 70% abakobwa benshi cyangwa se n'abadamu mu byukuri iyo bashaka ikintu bumva bakoresha amarenga bumva yuko umusore afite I don't know anybody ikintu mu mutwe mu byukuri kiramuhishurira yuko hari icyo umukobwa akeneye iyo usaba mu nzira nziza ziciye bugufi udategetse ni kimwe mu bintu mu byukuri bibagwa neza so ntabwo uri wa muntu ubona ikintu ukabyimba aho kugira ngo ugisabe cyangwa se ukigisheho inama ukagira ngo hari umusore arabirota cyangwa se aratekereza yuko icyo kintu gikenewe cyangwa se gishakwa so iyo utavuze ibiri mu mutima wawe umusore nta na rimwe azatekereza niki ushaka cyangwa se niki udashaka so ni byiza rero kuba uri umuntu uzi gukomunika neza muri urwo rukundo rwanyu ukamenya kuvuga icyo ushaka ukamenya no kuvuga icyo udashaka ikikunezeza n'ikitakunezeza kugira ngo abashe gusobanukirwa so iyo rero ni karite nayo nakubwira yuko abasore benshi bifuza yuko babana nawe iyo bazi neza yuko uzi kuganira usaba icyo ushaka kandi udategetse ya nibyo bintu rero uko nari nayo bateguriye byose nizere yuko abakobwa mu byukuri hari ikintu mushobora kuba
muvanye muri risomo nabateguriye ikindi niba hari ibindi wifuza ko naganiraho wansigira igitekerezo aho ngaho muri comment ikindi wibuke kumpa thumbs up sharing iyi video kugira ngo mu byukuri ifashe abandi bakobwa benshi bashaka kuba bafite ikibazo cyo kuba biyumva ko ino batihagije cyangwa se bafite ikibazo mu buzima mu byukuri kibabangamiye kuko message natanze muri iyi video mu byukuri ishaka gutuma hari byinshi bihinduka mu buzima bwabo. Murakoze cyane rero kuba mufashe umwanya wo kureba video y'uyu munsi. Naho utaha Imana ibarinde aho muri hose. Ciao. Bye bye.